Excellence, Monsieur Luis Ignacio Lula da Silva, président de la République fédérative du Brésil. Excellence, Mesdames et Messieurs. Nyakubahwa Perezida Luis Ignacio Lula da Silva, Perezida wa Repubulika ya Federasiyo ya Brazil, abanyacyubahiro bakuru b'ibihugu na za guverinoma, bwana umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye, bwana umunyamabanga mukuru w'amasezerano y'umuryango w'abibumbye yerekeye ihindagurika ry'ibihe, bwana Perezida w'inama ya COP30, abanyacyubahiro ba minisitiri batumirwa beza, bagabo namwe bagore. Mbere na mbere mu izina ry'abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndashaka gushimira byimazeyo Perezida Luis Ignacio da Silva n'abaturage b'igihugu cya Brazil kubw'urugwiro, ubuvandimwe ndetse n'ubusabane batweretse. Ndashimira kandi icyemezo cyuje ubusobanuro cyafashwe na Brazil cyo kwakira inama ya 30 y'ibihugu bigize amasezerano hano i Belém mu mutima wa Amazon. Belém ubwayo ni ubutumwa bukomeye. Ejo hazaza h'abantu n'isi yose bishingiye ku mashyamba. Ariko birababaje kubona ayo mashyamba y'ingenzi ku buzima bwacu ari mu kaga gakomeye. Hashize imyaka 10 dushyize umukono ku masezerano ya Paris yerekeye ikirere, igihe cyo kuvuga kirarangiye. Ubu ni igihe cyo gukora no gushyira mu bikorwa ibyo twiyemeje. Tugomba gukora vuba kandi dufata ingamba zifatika. Banyacyubahiro, abashakashatsi bo ku isi yose baravuga rumwe. Nitutabasha kugabanya izamuka ry'ubushyuhe bw'isi ngo ntirurenge dogere 1.5 Celsius, ingaruka zizaba mbi cyane kandi zidashobora gukosorwa. Zizangiza ubuzima bw'abantu, zisenye ibinyabuzima n'ibidukikije, ndetse zisenye n'ubukungu bw'ibihugu byacu. Kandi ndagira ngo bivuge neza, ihindagurika ry'ibihe si ikibazo cy'ibidukikije gusa, ni ikibazo cy'ubutabera n'uburinganire. Abagize uruhare ruto cyane mu kwangiza isi nibo bari kwishyuza igiciro kinini kurusha abandi. Abaturage bacu bakaba bugarijwe n'imyuzure, amapfa akabije, isuri no kubura ibiribwa. Nyamara inkunga n'amafaranga yo guhangana n'ibi byose aracyari make, adahuye n'ibikenewe kandi rimwe na rimwe agakoreshwa nabi. Niyo mpamvu nsaba ko habaho uburinganire mu itangwa ry'inkunga hagati yo kugabanya imyuka yangiza ikirere no gufasha ibihugu bihura n'ingaruka zayo. Ibihugu biri kubabara uyu munsi bigomba gufashwa, si ukubyizezwa gusa ko bizafashwa mu gihe kizaza. Uko niko bikwiriye no kuri mekanizme y'ibihombo n'ibyangiritse. Igomba gushyirwa mu bikorwa kandi igahabwa inkunga ihoraho kugira ngo ibashe gufasha abahura n'ibiza bituruka ku mihindagurikire y'ikirere. Banyacyubahiro, ndibutsa ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari igihugu gifite ibisubizo ku isi. Dufite umutungo kamere udasanzwe, amashyamba y'inzitane y'ikirere cy'ubutumburuke bwo hejuru, ibishanga byuzuyemo carbone, amazi meza menshi n'ubwoko bwinshi bw'ibinyabuzima. Ibyo byose bituma igihugu cyacu kiba mu mutima w'ibigenga ikirere cy'isi. Mu myaka yashize twashyize imbaraga mu kurinda amashyamba, kurengera uburenganzira bw'abaturage baho amashyamba barizwa, ndetse n'abaturage b'abanyagihugu, no guteza imbere iterambere ry'abantu n'imibereho myiza yabo. Ni muri urwo rwego natangije umushinga ukomeye witwa umuhanda w'ibidukikije Kivu Kinshasa. Ni gahunda ihuza ibikorwa byo kubungabunga ibidukikije n'iterambere ry'abaturage, ikubiyemo hegitari zisaga 540 km², harimo hegitari 100,000 z'amashyamba y'inzitane. Uwo mushinga ukaba uzaha abaturage uruhare mu micungire irambye y'amashyamba, ukarengera uburenganzira bwabo kandi ukubaka ubukungu bushingiye ku kurinda ibidukikije aho kubyangiza.
igihugu cyacu ni kimwe muri bike ku isi byamaze gushyira hejuru ya 30% by'ubutaka bwacyo mu bikorwa byo kubungabunga ibidukikije. Twakoze kandi ivugurura rikomeye mu rwego rw'inzego kugira ngo isoko ya carbone yitabweho mu mucyo ndetse ifatwe nk'ikintu kizima kandi kizewe binyuze mu gushyiraho urwego ruyobora kandi rugenzura ibyo bikorwa. Ndashimira kandi igitekerezo cya Brasil cyitwa Tropical Forest Forever Facility kiyemeje kurengera amashyamba yo mu turere tw'amashyamba menshi. Igihugu cyanjye cyiteguye gukorana na Brasil n'abandi bafatanyabikorwa bose kugira ngo icyo gitekerezo gishyirwe mu bikorwa neza. Abanyacyubahiro, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite icyifuzo cyemewe n'uburenganzira bwo kuba isoko y'ingufu zisukuye muri Afurika. Dufite ubushobozi budasanzwe mu mashanyarazi akomoka ku mazi. Il nous faut agir maintenant dans un cadre multilatéral fondé sur le respect des engagements, la justice climatique et l'équité. Je vous remercie.